Murakanza neza ku rubuga rwacu UTC FX. Uyu ni Jean Pierre Muhire kuva muri kampani ya UTC. Nkuko twabasangirije nacu mu isomo ryacu ryaherukaga, aho twabarekaga twarimo tubigisha strategy ya mbere yoroshye tuzajya dukoresha mu gucuruza amafaranga yacu kuri murandasi. Strategy yitwa online, yitwa news scalping. Twagerageje gusobanura muri make aho uko ikora, ibyiza byo kuyitradinga n'uburyo itradingwamo. Reka rero muri uyu munsi tugiye kubereka uburyo ibyo bintu dushobora kubikora no mu buryo buri pratique. Turifashisha urugero rw'amakuru yabaye n'uburyo ko ari kuyacuruza kugira ngo mashe kubibona neza uburyo bikorwa. Hanyuma ku itariki nabwo turaza kubereka n'itariki tuzumvikanaho tuzakoraho, hazaba ari abamakuru, tuzakora live streaming ku rubuga rwacu. Turabahamagara kuzaba muri tayari mukajya ku rubuga kugira ngo tuzakore amakuru tucuruzanye hamwe twese turi kumwe mu buryo buri live. Reka rero tubone na nyuma ya intro tubereke uburyo amakuru acuruzwa. Murakaza neza nanone ku rubuga rwacu UTC FX. Niba uri mushya ku rubuga rwacu, ndabanza kugusaba kugira ngo wiyandikishe, hanyuma kandi no kukazogera kugira ngo uzajye umenya igihe dushyizeho isomo rishyashya. Hanyuma ukore like, urabuteye inkunga ku rubuga rwacu kuri YouTube. Ikindi usangire inshuti n'abavandimwe ubucuruzi bwiza ndetse n'aya makuru meza cyane y'ubucuruzi bwo gucuruza amafaranga kuri murandasi. Nk'umutarada rero, kubera ko twabonye ko amakuru nicyo kintu gituma isoko ryacu ribasha kugenda, nizo mbaraga ziba inyuma y'isoko bituma isoko ryose rigenda. Nk'umutereda ubugomba kumenya amakuru araba uwo munsi, kuko twabonye yuko iyo amakuru ari kuba isoko rishobora kuzamuka cyane, riba ryihuta cyane, rifite umuvuduko udasanzwe kandi mu byerekezo byombi atari icyerekezo kimwe, ku buryo utabyitayeho ukaba ufite nka trade stop loss, cyane cyane ubwo ndavuga nko kuba scalpers cyangwa kuba day traders ashobora gutuma uhombaho bitari biri ngombwa. Wenda kuba swing trader n'aba position trader ntabwo bigira ingaruka nini cyane, kubera ko bafite stop loss nini cyane. Ariko nk'aba day trader, niba uri umu day trader ukaba uri umu scalper, ikintu cyambara kagombye gukora ukibyuka mbere yo kujya gutradinga no kumenya amakuru araba uyu munsi, kabonwe n'ubwo waba utaraza kuyacuruza, kugira ngo uze kwirinda ingaruka bishobora kuba byakugiraho. Twabaretse rero uburyo dushobora kumenya amakuru, tubereka urubuga rumwe muzikoreshwa cyane, nubwo hari nyinshi urwakoresha gusa nta kibazo bitanga amakuru amwe. Rumwe mu buryo rero twabonye ni urwitwa forexfactory.com. nta kindi ujya kuri browser yabo ukandikamo www.forexfactory.com nk'uko uri kubibonamo hano. Warangiza iyo umaze kwinjiramo hahita hafunguka tableau imeze gutya. Mu by'ukuri rero urabona uyu munsi turi kuwa kane, itariki ya 18 z'ukwezi kwa munani. Urabona hano barahita bakwereka isaha, ni ukuvuga saa 9:30 za mu gitondo Australia. Hano bahita bakwereka n'ifaranga riragira news, bakakwereka n'ingaruka iyo makuru ashobora kuza kugira kuri iryo faranga. Hanyuma hari ibyo twababwiye kubakoresha cyane cyane directional bias, nk'icyo bita consensus. Urabona ko mu by'ukuri nk'ubu ngubu kwezi kwari kwashize employment change, tuvuge kuri urufaranga, urabona ko hari Australia bari babasha gutanga imirimo igeze ku 48,400. Hanyuma abasesenguzi batangaga icyerekezo cy'uko iyo mirimo ishobora kugera ku 26,500. Urumva ko byari guta agaciro idolari, ubwo rya Australia urumva ko mu by'ukuri byateganye ko rishobora kuza guta agaciro. Nkuko babiteganyaga rero urabona ko ryataye agaciro cyane, kuko noneho kugira ngo bakore imirimo 26,600 mishya, ahubwo hatakaye imirimo 40,900 kuri uyu munsi. Icyo rero nicyo bita consensus. Nk'umuntu wari uzi ko idolari rya Australia rirata agaciro, akaba yaragurishije yaguze nk'amasoko aho Odi iri kot, cyangwa akagurisha nka Odi Japan yen, ashobora kuba yakoreye amafaranga meza cyane. Ikindi iyo ugiye hano kuri iteri kuri aka kantu, uba ushobora kubona amakuru icyo uko ayo makuru yagize ingaruka kuri iryo faranga mu gihe cyahise. Urabona nk'ubu ku itariki guhera mu kwa gatatu kugeza mu kwa karindwi bakwerekana uko byagiye bigenda. Ikindi baherezwa kuguha n'amakuru atandukanye ajyanye n'ayo makuru agiye gutandukana, yari agiye gutangwa na Australian Bureau of Statistics
cyangwa ibiro bya Australia bishinzwe ibarurisha mibare berekana uko byose biraza kugenda nkuko twabivuze rero ikintu cy'ambere twitaho cy'ambere ukirebamo hano uyu munsi twavuze ko amakuru haba amakuru menshi ariko twabonye ko ducuruza amakuru ashobora kuza kugira ingaruka zikomeye ku ifaranga nuza kureba hano rero kuri impact niho turebera ingaruka uraza gusanga ariho akantu kameze nk'uruganda cyangwa tukita kadarapo kadutukura harimo utw'umuhondo harimo tutwa orange rimwe na rimwe hari n'ibyo uzabona kumukara icyo ni gihe hari nka kiruhuko kuri banke icyo gihugu runaka mu byukuri rero amakuru afite utudarapo dutukura niyo makuru abaraza kugira ingaruka zikomeye cyane ayo niyo makuru ducuruza ayanga afite utudarapo tw'umuhondo atujya gusa na orange aba ari amakuru araba ari kacha aba kutagira ingaruka cyangwa impinduka nyinshi agira ku ifaranga runaka icyo gihe rero biba bisaba yuko ayo ngayo tu yareka tugatradinga cyangwa tugacuruza amakuru araza kugira ingaruka nini cyane rero ushobora gukora icyo bita filtering cyangwa ukajya ubona amakuru afite ingaruka nini cyane gusa kugira ngo ubikore urabona uje hano iburyo bwawe harakantu hano hakanditseho filter ukoze left click yawe ugakandaho hano urabona ko twatudarapo twawe turimo hano uturiko twerekana impact akangaka nkuko navuze gasa n'umukara n'igihe hari ikiruhuko kuri banke banke y'icyo gihugu itarakora ushaka kugakuramo akakumuhondo n'amakuru afite ingaruka nto cyane aya ni amakuru afite ingaruka zigereranije nshobora kugakuraho nkasigaza akantu gafite idarapo ritukura gusa icyo gihe amakuru yangiriwe bisetiraza kunyereka amakuru afite ingaruka nini cyane gusa twabonye amakuru atanu y'ingenzi acuruzwa harimo interest rate NFP harimo nibindi nka GDP icyo gihe nabyo ushobora kuza ukabihitamo hano ibyo uzabona urabona nk'amakuru akunda gutangwa cyane harimo growth ubwo ni GDP inflation ubwo ni NFP akazamo employment akazamo central bank bonds housing consumer survey business survey speeches miserance ushaka kuza ugahitamo amakuru ushaka kuzajya ucuruza gusa kimwe nuko ushobora kuza hano nabwo ugahitamo n'amafaranga ushaka kuzajya ubona news zayo tuvuga urugero nka Chinese yuan ntabwo tuyibona kwa ntabwo tuyifite kuri MetaTrader for nyinshi ntabwo zifite ushobora kuyikuraho iyo gihe umaze kubikora kuriya uraza hano ugakora apply filters iyo umaze gukanda hano rero kuri kari akantu ka filter ukabyemeza apply filter urabona ko hahita haza amakuru afite ashobora kugira ingaruka nini cyane kuri iryo faranga nk'uko rero twabibonye hano hambere bakwereka umunsi n'itariki haza amakuru azaberaho hanyuma ukareba isaha ayo makuru azaberaho hanyuma ukabona ifaranga riragira news impact byo irahita haza akora ko maze gukora filter harahita za kuyerekeza amakuru gusa afite impact nini bakwereke nayo makuru yazaba bakwereke detail z'ayo makuru bakwereke ukwezi kwashize hano bakwereke ukwezi kwabanjirije uko ayo makuru yagenze hanyuma bakabakwereka niyo amabare twabonye yita consensus iba yemeranyijwe n'aba analiste cyangwa abantu bakora ubusesenguzi bw'ubucuruzi hanyuma iki ngiki kiri hano kiba kigaragaza none iki cyo kizaho nyuma y'amakuru kiba kigaragaza amakuru ko yabaye ibi rero kubyanariza ko twabonye ko ibyo bituma ifaranga ritakaza agaciro cyangwa rikongera bishobora gufata kugira ute kubicuruza hanyuma rero uyu munsi ntaravu hangaha reka mbereke ikintu tugomba gukora cyihutirwa ikintu cya mbere ni kuri service uri gukoresha ibitari mu gihugu cyawe ikintu cya mbere nacyo ugomba kwitaho ni ukwita ko isaha iri kuri server yawe uhuye n'isaha yawe iri kuri machine yawe kugira ngo website itaza kukwereka amakuru ku isaha itari yo bityo bikaba byatuma ubasha guhomba ni gute babikora kuko urabona nk'ubu ngubu isaha ya server iri kubara saa 11:36 mu gihe isaha y'imashini yanjye iri kubara saa 11:59 uburyo ubikora nta kindi ukanda kuri iyi saha ukoresheje left click cyangwa ugakirika ku gasuri kawe ibumoso iyo maze gukirikaho turi mu Rwanda ubwo bitewe n'aho waba uri ushobora guhindura hano mu Rwanda tuba ku isaha mpuzamahanga zitanyijeho amasaha abiri uraza ugahita ubyemeza ugafata isaha mpuzamahanga amasaha GMT ugateranyaho amasaha abiri ugahitamo niba ushaka kujya ureba mu masaha 24 cyangwa ushaka kureba muri bwa buryo bubara kugera kuri ri kugera ku 12 gusangiye nkunda amasaha 24 warangiza ukaza ugakora save settings iyo umaze kubikora rero urahita ubona ko
isaha yanjye hano irahita ikura n'isaha iri hano saa kumi n'imwe n'iminota mirongo itanu n'icyenda. Iyo urangije rero ukaza gukanda hano nanone kuri aka kariho home, hariho akazu gakanda ho ukoresheje akabuto k'ibumoso ka suri yawe. Iyo ubikanze biriya urabona ko isaha yawe ibiri kumwe n'isaha ya seriveri, bityo amasaha baguhaye hano nibwo ari bwo amasaha aba ari nyayo, nacyo twizere ko muzajya mubikora. Kugira ngo rero tubibutse uburyo bakora trading, reka dufate urugero ku itariki eshanu z'ukwa munani habaye amakuru. Reka dusubire inyuma turebe amakuru yabaye, tubereke uburyo noneho babikora. Ugiye ku itariki eshanu z'ukwa munani ariko wa gatanu saa kumi n'iminota mirongo itatu hari amakuru ya CAD, hari n'amakuru ya USD. Wakubaza impamvu twajemo hano inyuma ni uko urabona ko harimo muri ya makuru cyane twabonye atuma agenda. Hari NFP kuri USD, hari unemployment rate, hari average hourly earnings. Aya ni amakuru yose atuma isoko rigenda cyane, no kuri CAD nabyo niko byari bimeze. Hanyuma urabona ukwezi kwari kwabanje, dore byari biteganyijwe ko isoko ryacu hari habashe tuve tujye nko kuri NFP. Hari hatanzwe imirimo hakozwe muri Amerika imirimo igera ku 398. Hanyuma ya consensus basesenguzi berekanaga ko haje imirimo ishobora kuza gukora indi mirimo mushya 250,000. Byumvikane ko byari byiza. Hanyuma mu by'ukuri cyaje kuvamo nuko amakuru byaje habonetse 25,529. Byumvikane ko ibingibi byatumye idolari ryacu rizamura agaciro. Reka rero turebe, urabona ko ku wa gatanu saa kumi saa munani minota mirongo itatu ku itariki eshanu z'ukwa munani hari aya makuru. Icyo nicyo cya mbere twari kureba, isaha nayibonye namenye amakuru araba. Nashoboraga gufata USD CAD cyangwa nkafata isoko ryose ririmo USD cyangwa ririmo CAD, ufata isoko iryo ari ryo ryose. Aha ngaha kugira ngo tubashe gusubira inyuma turakoresha indi platform itari MetaTrader 4 cyangwa MetaTrader 5 cyangwa CTrader, niyitwa Trading View ariko irishyuzwa. Ariko kubera ko radufashaga gusubira inyuma mu isoko tukamera nk'aho turi kubikora live, niyo twifashishije. Tuzabona uburyo bundi tubikora. Tubararikire ko ku itariki ebyiri z'ukwa cyenda hazaba NFP News. Tuzakora live streaming dukorane news ku buryo noneho buri live. Twizere ko mwese murabishyira muri gahunda yanyu mukazaba mwiyandikishije ku buryo tuzakorana news ku buryo buri live mukarushaho kubisobanukirwa neza. Urabona rero uyu munsi nshyize kuri crosshair yanjye, urebye hasi kuri platform yacu urabona ni ku itariki eshanu z'ukwa munani hani saa munani n'iminota 27 isoko ryacu ryari rigeze ahangaha. Hanyuma kandi ikindi ubona ko twibagiye kubabwira mu isoko ryacu ni uko iyo tugiye gukora news trading tubikorera kuri time frame y'umunota umwe, bitewe n'uko dukora management yacu tuba mu isoko umunota umwe, ni naho dukorera setting time frame dukoreraho yacu trading time frame yacu. Akangaka nako tugafate trading time frame yacu tuzajya dukoreraho ni iy'umunota umwe, ku munota umwe niho dutradingira. Uko bigaragara rero hano turi mu munota umwe, biragaragara no kuri background. Hanyuma ku itariki eshanu z'ukwa munani saa munani n'iminota 27, ko twavuze ko iyo ugiye kwitegura gucuruza news yawe ubikora iminota itatu mbere y'uko amakuru asohoka. Imafa kumva twafashe USD CAD zose zari zijya kugira amakuru arimo NFP, arimo interest rate, amakuru akomeje gutuma isoko ryacu rigenda. Ni ukuvuga rero urabona ko current price yacu yari iri hano ngiyi saa munani n'iminota 27 USD CAD yari gucururiza kuri 1.2880. Iyo yari yo current price yacu, yari 1.2880. Byumvikane ko iyi ngiyi yaba ari kuri buy stop yacu, yaba ari sell stop yacu. Aha ngaha niho turaza gushyira stop loss yacu. Aha ngaha niho turashyira stop loss yacu.
Ahanga niho turashyira stop loss yacu ya mbere ndetse ni ya kabiri yaba ari ya buy stop ni ya sell stop. Hanyuma nkuko twabibonye dupima pips 12 hanyuma tugashyiraho buy stop. Hanyuma dufashe pips cyacu 12 tuvuye hano kuri current price no kuvuga ko buy stop yacu twagombaga kuyishyira kuri rimwe 10.2880 kongeraho 12 ubwo rahita riba rimwe 28.92 niho twagombaga kuba twashyize buy stop yacu. Hanyuma tugapima pips 12 tuvuye kuri current price tugashyiraho sell stop yacu. Aha hejuru ni buy stop twagomba kuwashyira. Hanyuma tugapima pips 12 tukazishyira hano hasi dore kuri current price tugashyiraho sell stop. Bishatse kuvuga ko sell stop yacu yagombaga kujya kuri 28.92 kuyemo pips 12 bireta biba kuri 1.2862. mirongo itandatu n'umunani. Yes. Kuko 80 dukuyemo 12 ni 68. Kwarangiza aho ngaho akaba ariho dushyira sell stop. Mu kindi rero twavuze mu byukuri uba ugomba gukora risk management yawe ukagora ama risk management. Rero tumaze kubona ibyo turarisika muri pips uko tugiye kurisika pips 12 kuri buri trade. Iyo gisigaye no gushaka lot set cyangwa volume ora tradinga bitewe na risk yawe ufata. Aho twabagira inama yuko utagomba kurisika amafaranga arengeje rimwe hagati ya rimwe na gatatu ku ijana. Ibyo rero kugira ngo tukarikire risk management nabwo hari urundi rubuga twifashisha rwita myfxbook.com. ushobora kwifashisha izindi zose zihari nyinshi ariko ni uru popular. Urarufungura wamara kurufungura ukajya hano kuri FX calculators. Wamara kujya kuri FX calculator icyo tuba tugishaka kukarikira ni position calculator. Ukajya hano hari position calculator hanyuma hahita hafunguka kakataburo kameze gutya. Hano rero uhitamo isoko ushaka gucuruza. Isoko nshaka gucuruza ni USD CAD niryo ndashyiramo hariya. Hanyuma nimara kuyishyiramo konti yanjye iri mu madolari. Reka tuvuze hano ni ukuvuga ufite konti ingana iki. Mfite konti y'amadolari 1000 hanyuma nshaka kurisika 1% rya konti yanjye. Hanyuma stop loss twafashe ni pips 12. Twibuke ko twavuze ko yari GBPOS dihari ya kugira ngo dufate pips 12 dukoresha pips 16. Iyo urangije uhita ukanda hano calculate. Bishatse kuvuga ko iriya trade nubwo nayihomba abahita bampa resulta hano. Nubwo nayihomba amafaranga ashobora guhomba ku 1000 ni amadolari 10 yonyine gusa. Bishatse kuvuga ngo ngiye gutradinga none lot size units 1010. Bishatse kuvuga ko ni micro lot size imwe, mini lot size imwe cyangwa standard lot size 0.11. Ushobora gufata risk tuvuge no fashe risk y'amadolari ya 2% urabona uzahomba 20 bazetaguha na vuri umunini. Nufata 3% urahomba amadolari 30 uramukohomye ariko nuramutse unuguse nabwo akunguka menshi. Rero risk wafata iri hagati ya 1% kugera kuri 3% yose nta kitwaye. Ubwanjye ku giti cyanjye fata 1%. Bishatse kuvuga yuko ndafata risk ya ndafata volume ya 0.11 kuburyo trade itagenze neza ari amadolari 10 gusa na homba. Iyo rero umaze kubikora kuriya uragenda ukinjira mu isoko ahanga kubera ko byarangiye ntabwo biraza kudukundira. Ntabwo twabasha gushyira isoko hano kuri trading view
tuzabibona neza kuri live trade yacu ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda. Tuzakora live streaming tubireke. Igisigaye ni ugutekereza iyi minota itatu rero ishize, byumvikane byose ugomba kubikora iminota itatu mbere y'uko amakuru aba. Mwibuke ibi twabikoze saa 8:27 kandi amakuru arasohoka saa 8 n'igice. Ikiba gisigaye rero aha ngaha ni ugutegereza, urabona umunota umwe na 28 na 29 na 30. Urabona ukuntu amakuru yacu yahise agenda. Yahise aza rero atirigaringa iki, atirigaringa buy stop. Iyo rero amakuru yacu amaze gutirigaringa buy stop, nta kindi ukora uhita uza ugafunga sell stop, ugahita uyifunga ukayikuraho ukayifunga. Warangiza umunota wacu ukirangira, urabona ko nyuma y'aho umunota urangiriye hahise isoko rizaka ngaka. Iyo umunota umwe urangiye uhita uva mu isoko ryawe ukajyana inyungu ubonye. Urabona rero kuhereye kuri buy stop yacu, isoko ryacu ryagiye n'ubundi pips muri amunota umwe ryagiye pips zigeze kuri 42. Reka dufate calculatrice turebe amafaranga nari kuba nungutse. Mbyibuke neza nafashe risk ya pips 12, ndi kuri risk amadolari 12. None isoko rigiye pips 42 nkuko tumaze kubona hano, dore ngizi 43 mu gihe cy'umunota umwe. Byumvikane ko rero kureba nk'amafaranga nari kuba nkoreye mu gihe cy'umunota umwe gusa, katuzane calculatrice tubibare gato. Urumva niba narisitse pips 12 ku madolari 10, bishatse ko kuri pip imwe nabaga ndisitse amadolari agera ku idolari rimwe n'ibice. Hoya, pips 12 narisitse amadolari 10, nuvuga ko kuri pip imwe nabaga ndisitse amafaranga agera kuri pipi imwe tugabanije 12, nari ndi kurisika amadolari ageze kuri 0.83 kuri pipo imwe. Birumvikana rero niba umunota umwe isoko ryagiye mu cyerekezo cyanjye pipsi 42, ni ukuvuga ko mu gihe cy'umunota naba nkoreye amadolari 35 kandi nari nafashe risika y'amadolari 10 gusa. Byumvikane neza, amafaranga akorwa n'andi ku muntu wari ufite, birumvikana nk'umuntu wari ufite tuvuge konti y'amadolari 10,000 yari kuba we yarisitse amadolari 100. Byumvikane ko yari kuba akoreye amadolari ageze kuri 350 mu gihe cy'umunota umwe gusa. Ubu rero ni uburyo bwiza bwo gutrading kandi butagoye, bugusaba gusa iminota 5 mu kwitegura ndetse no kubucuruza, kandi murabona ko mu by'ukuri bushobora kuzana inyungu. Ariko byumvikane ntabwo ari igihe cyose amaguru bigenda gutya, bishobora kumanuka cyangwa rikaba ryagenda gakeya. Ariko mu by'ukuri utradinze amakuru igihe kinini cyane birangira bikuzaniye inyungu. Urabona ko inyungu y'amadolari ya pips 42 mu gihe cy'umunota umwe gusa, bitewe n'igishoro ufite ushaka gukoreye na miliyoni 3, ushaka gukoreye 300,000, ushaka gukoreye amadolari 30,000, ushaka gukoreye amadolari 3, byose biterwa n'ingano y'igishoro ufite. Rero nk'uko twabivuze, urabona ko nyuma yaho isoko ryabashije kugira ute gutangira kugaruka, rirongera nubwo ryoje kuzamuka, ariko tuza kugira kuko bamaze kuvamo biriya wowe ntacyo bigutwara. Ubu ni uburyo rero bwiza bwo gucuruza amakuru, ntabwo buri gihe isoko ryacu rizatirigaringa buy gusa, rishobora no kuza rikamanuka rigatirigaringa sell. Muri icyo gihe iyo naryo rimanutse, uraza ugahita ufunga buy stop yawe, nabwo umunota washira ugahita ufunga isoko ryawe ukajyana profit ufite, cyangwa niba ari n'igihombo bikaba igihombo waba ufite. Ni umunota umwe gusa tukaba tuvuyemo nk'uko twabibonye. Ubu rero ni uburyo bwiza cyane bwo gucuruza kandi bworoshye cyane, bworoshye buri we wese, bidasaba kuba uzi technical analysis cyangwa fundamental analysis. Icyo ukeneye ni ukumenya gusa igihe amakuru arabera, ugashyiramo buy na sell stop yawe. Ibyo ni mu gihe akoresheje non directional bias, ari nabwo buryo bwiza cyane kubitewe n'uko isoko ryose ryajyamo uburimo. Ariko ubishoboye kuba wakoneza amakuru neza ukagenda kuri consensus, ushobora kugenda mu cyerekezo kimwe, hanyuma ukaba wakorera amafaranga yawe mu gihe cy'umunota umwe gusa, ugakomeza ibikorwa byawe n'akazi kawe bitabangamiye akazi kawe. Twizere ko rero uru rugero twafashe rwabashije kukufasha gusobanukirwa cyane uburyo du trading news. Ahasigaye tubahe karibu ku itariki
ebyiri z'ukwezi kwa cyenda hazaba NFP news tuzakora live streaming ayo makuru tuzaya tradinga na hamwe muzabe mufite platform kuri machine zanyu hanyuma tuzakora dusesengura makuru turebe makuru araba hanyuma turebe dukore na risk management bitewe na konti zacu dufite hanyuma nibirangiza tunacururize hamwe turebe uko ayo makuru aza kugenda n'ikiravamo none tubikore ku buryo buri live hanyuma muzatangire mufungure demo account zanyu bityo namwe mutangire mutradinge a makuru munabashe kubona uko ibyo ngibyo bigenda twizere ko rero iri somo waryigiyemo byinshi cyane kandi ukaba wabonye na strategy ya mbere ukamaze kubona strategy ya mbere dukoresha mu gukorera amafaranga kuri murandasi cyangwa urushuzi bwacyo bwa forex trading niba rero hari cyo ngutsemo niba wakunze buno buryo cyangwa icyo utekereza kuri ubu buryo kuri strategy ya mbere yo gutradinga cyangwa gucuruza kuri murandasi ukore comment kuri iyi video utubwire icyo bitekereza kuri strategy utubwire nuko wayumvishe n'icyo twagufashamo kandi nkuko twabibabwiye ku itariki ebyiri ntihazagire numwe ubura ntihazagire usiba ku itariki ebyiri z'ukwa cyenda saa munani n'igice twese tuzabe turi kuri mashine zacu twamaze kujya kuri YouTube channel yacu tuzakora news trading ku buryo buri live kugira ngo namwe mubone uko mutangira kwiga uburyo mwakorera ayo mafaranga murakoze cyane rero tuzabonane mu isomo ryacu ry'ubutaha ariko niba uri mushya ntiwagirwe gukora subscribe ndetse no kwandika kuzajya kugira ngo uzamenye igihe indi video yasohokeye hanyuma kandi ukore like urabufashije urubuga rwacu kuri YouTube algorithm ikindi usangize inshuti n'abavandimwe uburyo bwiza nabwo gukorera amafaranga kuri murandasi nabo babashe kugira amahirwe nk'ayo ufite amahoro y'Imana nabane namwe.